ubungubu nakuze nzi kurwana kuko abahungu bajyaga bavuga ngo imbaraga zabo ngo ziba hano hasi ubwo rero iyo washakaga kunkubita niho nahitaga mfata mu bakungu bakize gutya bafite za mirenge n'abagome urahura nawe wagiye ushaka ibiryo uramubonye agushyize mu modoka oke wenda nk'urugero jyeweho nkunda kwiheraho urugero kuko ibintu byambayeho ari nayo mpamvu nsaba Imana ngo Imana nimfashe ibinkuremo wari wabona nk'umuntu muteretanye uzi ngo mugiye guhuza ibitsina yarangiza akakurongoza imbwa ubuhe buryo bwo jyeweho ajyanye n'umukire urabona hariya hakurya urahareba yemereye amafaranga tuba turagiye tukimara kubikora abarambwiye ati n'ubundi nakuzanye nkurangiwe na mugenzi wawe bambwiye ko abatwa bavura imigongo none uwo muti nashakaga ngaho se nyishyura amafaranga wamvugiye twavuganye twavuganye 200,000 mvuga ni ndakize noneho bwa buraya mbonye igishoro rwose mbuvuyemo pe ngiye guhanga ubuzima bwanjye shaka icyo gukora mu ibyo 200,000 bandagurutse ndambaye nkimara ati byari byarangira ntago byari byarangira mwebwe murabona amafaranga gutya muzi ukuntu tuba twarayavunikiye hagarara nagiye kubona ahamagaye umuzamu we ajya kubona anzaniye arabwira ati amafaranga yose nakubwiye ndayaguha ari uko umajije kumpera maxi yanjye ibyo ishaka mana ndavuge se ko ari wowe twavuganye aho nkuye ati shaceceka ntabwo ubyumva amafaranga ngariye ku meza ngiye kuyafata se waje kureka nyine imbwa muraryamana cyangwa warabyanze burundu mva ntabara ntabara ubu ndimo gutabaza abantu basenga abantu bumva abantu bafite imitima y'urukundo ugomba kuza kuntabara kansanga reka nkubaze ihangane reka nkubaze ugereranyije umaze imyaka ingahe mu Burayi imyaka 14 amaze kuryamana n'abagabo nk'abangahe se ego ko ugira ngo mbatondetse ntibagira na Amerika ni ukuri ni benshi cyane kuko nanjye sinzi umubare Burayi ndabwicuza cyane nkabwira Imana kuki Imana watumye koko mba indaya koko kuki utampitiyemo icyo gukora ukampitishamo zino nzira koko ngezaho kurongorwa n'imbwa nkumva icyo kintu yose reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari ndi Albion Yosaba ni Baraka TV nanone kuri screen zanyu cyangwa se ku mashusho yacu muri kwabona mama tugiye kuganira yifuje ko twaganira turamwumva natwe turavuga reka tuzaganire hari ibyo yambwiye kuri kamera kuri telefone ndavugira toke nzaza tuganire kuri kamera nta kibazo nimba mva babisangiza abantu harimo abantu bakugira inama uburyo bumwe cyangwa se ubundi ndavuganire rero reka mugane tuganire mama uraho neza murakoze nitwa Mukamirwa Aisha Aisha uraza kwihangana rero nubwo utamenyereye kamera ariko urajya ureba muri kamera kugira ngo urebane n'abantu nitwa Mukamirwa Aisha Mukamirwa Aisha rero impamvu nyamukuru yaguteye kumpamagara kugira ngo tuzaganire njye ndayizi ariko abadukurikiye nabo nyine turayibasangiza niye ku buzima bwanjye bungoye ku Buraya ntabwo ari ikintu kundeba gushyika imbere yawe narahahamutse murahahamutse tube turetse kugera kubwo buzima bw'u Buraya ndashaka kumenya njye twaraganiriye kuri telefone bihanyije
ndashaka kumenya ubundi Aisha wakuze ute ukurahe ukurira mu bana bangahe wavutse wisangaye Navutse nisanga mu muhanda nakuze nisanga mu muhanda kuko sinakubwira ngo nakuze gutya nta babyeyi nakuze mbona nakuriye mu miryango miryango nayo imfata nabi irantererana ku muhanda wavutse ujya uri ku muhanda gutya nk'abana bana tubona twita mayibobo nari mayibobo bundi bisanzwe nari mayibobo konanywaga na kore biriya byose twarabinywaga narabinywaga nanjye narabinyweye aha warabinyweye nashaka kumenya rero wavuye mu bwo buzima ryari bwo kuba ku muhanda unywa ibyo byose uba mu bwo buzima bwa mayibo wavuye yo ryari uva yo werekeza he nahise mva mu buzima hari ibigo byari bihari hari ikigo cyo kwa Karirose icyo nahise njyamo abandi twabanagaho mu mihanda abandi bajyano kwa Rivene ko noneho ngo baza kumenya ko abafaransa ari bo batumye jenoside iba uwo mu Faransa bitaga Rivene yuriye saa sita z'amanywa bamusubiza iwabo yuriye saa sita z'amanywa bamusubiza iwabo namwe muri abo kwa Karirose mwe mwese mwerekeza he nyine abo bagenzi banjye bo babaga hano bahise batera mu icyo kigo nkibabona nahise nkumbakurikira ati ubundi twebwe twamenyereye kwitunga nta muntu wadutunga tujye kwiparaparisa dusubira mu guparapaza kwacu musubira mu guparapaza kwanyu ubibayemo rero wambwiye uti nagiye mba mu miryango nubwo nayo twagiye tunaniranwa umuryango wa mbere wabayemo ni uwuhe nabaye kwa Shangazi nahabaga kuzajya nozi mbega nari nk'umukozi aho ngaho navuge se kuki ngiye utanshyira mu ishuri nka Kayitesi cyangwa mashaba ari abaho bana bawe nuko ngiye ntari umwana wawe arambwira ati n'ubundi we kukurera ni ukuri wa musaza wanjye ukuntu nyoko yanyiciye abana nyoko ni umurozi simba nakakureze no kukubona mba numva rwose unteye umujinya mba numva nanjye nagukurikiza abana banjye aho ngaho mbonye ko ari ubwo buzima nantekerereza nta cyiza yanyereka icyo gihe nahise nigira kwibera mayibobo ujya kuba mayibobo wabaye mayibobo rero imyaka ingahe uvuye kwa Shangazi natangiye ubwoba mfite imyaka irindwi mu myaka irindwi navuye mu bubobo mfite imyaka cumi n'itatu hafi imyaka itanu rero wayibayeho ute mu bubobo twaragendaga tukarya ibyo bita punga muri puberi twahasanga ibiryo tukabirya twapfaga kubitoratora tukabihungura tukarya nta gukaraba nari mfite imvunja zino nzara zagiye zivamo zose ibirenge byanjye nta nzara zarangwagamo kuko imvunja zabaga zibyimbye ntagira nkihandura ahubwo nizo zikuragamo gusa tukajugunya ku myaka cumi n'itatu wamaze kuba umukobwa mukuru hari igihe uganira n'abana bakakubwira ati ibi n'ibi wowe ntabwo wajya gukora ihohoterwa ry'abagabo bakaba baguhohotera bakagusambanya bakagufata ku ngufu ntibyajya bikubaho ibyajyaga bimba ariko ubu ngubu nakuze nzi kurwana kuko abahungu bajyaga bavuga ngo imbaraga zabo ngo ziba hano hasi ubwo rero iyo washakaga kunkubita niho nahitaga mfata ngo urashaka kunyica ubwo aho ngaho nabona abashaka kunkorera izo ngeso nkavuga ni wenda azacunga nasinzire kuko mbi wabo amfate nkahita mpamvu imyaka cumi n'itatu rero uvuye mu bubobo wahise werekeza he nahise nzi na Kacyiru kuko musaza we nabana naraje nibanira n'umusaza w'impumyi n'umumama we barandira ndakura niho naje gutwarira inda
gutwara inda rero byagenze bite kugira ngo utware inda n'umusore n'ubundi wayiguteye mwateretanye byagenze bite umusore twateretanye amaje kuyintera barambiye ngo ntago abyarana n'abatwa uko ngo nyine ndaguma aho ngaho ubuzima buba bubi naho ngaho narindi baranyirukana ndongera subira mu nganji mbaho nabi uko nashidutse rero mbaye indaya gushiduka ubaye indaya ubwo buzima bw'inganje mu kubamo wararaga hanze wari ufite nko ku mabaraza cyangwa nkahengera nk'igikoni cyangwa nka toilette nkagenda nkicaramo nkasinzirira ku gikuta negamye indi gera hariya waje kubyara rero umwana n'ubundi ubyarira aho ngaho ku gasozi ahita apfa kubera ko nyine nta buzima yari afite nanjye ntabwo nari mfite utegereje igihe kingana iki kugira ngo usubire mu buraya umwana amaze gupfa ujye mu buraya umwana amaze gupfa ubwo umwana yamajije gupfa mpita mvuga nti n'ubundi ntacyo nsigaje narabyaye ngiye gukora uburaya nk'abariya bose nk'uko babukora noneho nimbyara undi nzabashe kumurera warabyibwirije se hari uwari waguhaye amakuru y'uko barambwiraga ati Aisha yuza kuba indaya cyangwa si yuza gukomeza ukaba indaya nk'ubu iyo ubyara uri indaya umwana ntabwo aba yarapfuye ubona twebwe tutirerera abana tutavuga nti ndabibona bindaya n'ubundi byararangiye warabyaye kujya mu buraya hanyuma rero umaze kujya mu buraya nyine bindaya nk'abandi bose siga noneho nkazagenda nisukisha nkasa neza ntabwo nigeze ntegera ngo urwarwagwa nategeragamo mba nduvuyemo utangiye utegera mu rwaga mpita ntangira kujya ku mihanda y'imikara ngo niho habaga abakire nyine bafite amafaranga ntega imodoka nkazajya ndongorwa n'imodoka mu rwaga se ubwo wakoreraga amafaranga angahe ugitangira magana atanu kuko icyo gihe nyine abashyizemo nyine iyo miti ngiye kuba indaya barambwiraga ngo nta mafaranga ngo aba make ngo kandi iyo usubije amafaranga inyuma ngo nta yandi ubona nyuma n'umuntu waguhaye amafaranga magana atanu kuko icyo gihe ikiro cy'ibirayi cyaguraga 50 na 40 hanyuma rero impamvu nyamukuru yatumye uhamagara warambwiye uti njyewe uno mwuga ndawurambiwe w'uburaya ati hari n'igihe mba ngiramo ibyago hari n'igihe mba nkura n'ibyanyica mu mwaka akazi nshaka kumenya rero noneho winjiye mu buraya mu buryo busesuye wa mwana waje kongera kubyara undi cyangwa se wagumye gutyo byaje kugenda bite magingana undi mwana ufite narabyaye nyuma yaho nahise mbyara umwana wanjye 2007 nahise mbyara umwana kuko 2006 nahise mvuga ni reka nkore uburaya noneho nimbona mbyaye ntazananirwa kongera kwirerera mbaye indaya nkazajyamo indaya nkuru nyine ngo yari perezida wacu ndamuha akazajya mbikira nkakora akambikira kuko we yabitsaga muri papiyeri ngiye ntarangamuntu mfite akambikira ufite na perezida buri ndaya zigira perezida babikira amafaranga abahaze ukwezi gushize umwaka iyo uyashatse arayaguha noneho ngeweho kuko nabonaga abagabo beza b'abakungu nicyo yanankundiraga sinigeze akambwira ati Aisha sinzakubone ujye uza abagabo nka ziriya ndaya zo kwanturanye nabo zigiye uza uzajya ujya ku mukara uteye neza ufite ikibuno ufite amaguru uzajya werekana izo ntege zawe abagabo bazajya baza bizanye ubwo uwo ngo twamwitaga kibonke mushongore
yari umumama nawe nyina arindaya nyina abagabo bamwanga akabama ngo ushaka umuntu umugutya na gutya ukiri muto akabama bamwanga akabama nuko nyine numva noneho kuko uburaya ni byiza sajya nicira nkabara amafaranga ni meza umaze kuva ku rwego rwo gukorera 500 ugeze ku rwego rwo gukora amafaranga menshi imituku imituku imfura za beneri niko nazitaga amafaranga bakwishyuye wita utangiye gukora amafaranga menshi amafaranga bakwishyuye umunsi umwe nangahe banyishyuye 15,000 arenze ayo ngayo ya ntabwo nayo nayabona mu buraya ubu ngubu buraya bwataye agaciro ukaba wumva wenda ari ubuzima buzarangira ryari kuko wambwiye ati njyewe naze kurambirwa ati gukora uburaya ntabwo ari uko ariho ndambije atabwo namabura kindi bumva bizarangira ryari nyine ngungiza imana nkabona nk'abafasha bakashingira icyo gukora ko mu buraya nta kintu nigeze mbamo ubwo wabona ngo bano bakungu bakize gutya bafite za mirenge n'abagome urahura nawe wagiye ushaka ibiryo uramubonye agushyize mu modoka oke wenda nk'urugero jyeweho nkunda kwiheraho urugero kuko ibintu byambayeho ari nayo mpamvu nsaba imana ngo imana nimfashe ibinkuremo wari wabona nk'umuntu muteretanye uzi ngo mugiye guhuza ibitsina yarangiza akakurongoza imbwa ubuhe buryo bwo jyeweho ajyanye n'umukire urabona hariya hakurya urahareba yemereye amafaranga tuba turagiye tukimara kubikora abarambwiye ati n'ubundi nakuzanye nkurangiwe na mugenzi wawe bambwiye ko abatwa bavura imigongo none uwo muti nashakaga ngaho se nyishyura amafaranga wamvugiye twavuganye mwamvuganye ngahe bavuganye 200,000 mvuga ni ndakize noneho bwa buraya mbonye igishoro rwose mbuvuyemo pe ngiye guhanga ubuzima bwanjye shaka icyo gukora mu ibyo 200,000 bandagurutse ndambaye nkimara ati byari byarangira ntago byari byarangira mwebwe murabona amafaranga gutya muzi ukuntu tuba twarayavunikiye hagarara unagiye kubona ahamagaye umuzamu we njya kubona anzaniye arabwira ati amafaranga yose nakubwiye ndayaguha ari uko umajije kumpera maxi yanjye ibyishaka mana ndavuge se ko ari wowe twavuganye aho nkuye ati shaceceka ntabwo ubyumva amafaranga ngariye ku meza ngiye kuyafata abankubise inkokora banguye kuburisha ngiye kubona bitangiye kunshoka indigata ndavuga ni mana nyagasani koko ubu ni bwo buzima wandemeye wanyishe basi kuvaho ngeze aho kurongorwa n'imbwa koko nuko ubwo niyo mpamvu hari abanyamakuru fasha umuntu wumvishe amateka yawe ko ababaje mubaze wenda tutari twarenga aho ngaho tutari twarenga aho bari dukurikira hari igihe njye mbyumva nkumva ngo nyine ni ukubeshya ubundi yazanye imbwa ngo muryamane ubundi imbwa buriya iryamana n'umuntu bigakunda yaje itangira kundigata agahe umubiri wose kuko nari nambaye ubusa urabona twari tumajije kubikora ndamubwira nti reka noneho nambare ngaho nyishyura turarangije ati turarangije
ntago byari byarangira none se guti unyise umutwa ko nkuvuye umugongo ngaho rero ubwo mbaye muganga ngaho nyishyura icyo gihe yahitaga ahamagara uwo muzamu we anyemeza ko bitari byarangira ko yakanereye gutya ku buriri ndacyambaye kwa kundi reba ukuntu niyo mbitekereje ubu narananutse narashize no kurya sindimo kurya kandi ngo mukango zitera kanseri mu by'ukuri nubwo ubwo twabikoze kandi yari yarahiye iminwa ariko ku bw'amafaranga sinavuga ati byibuze yantera niyo ndwara ko njye numvaga amafaranga 200,000 ngiye guhindura ubuzima igihe nabereye n'ubwa mbere mbonye ayo mafaranga mu myaka amaze 10 mu Buraya n'ubwa mbere mbonye ayo mafaranga nta mwana wanjye uzongera gutukwa ngo nyoko nindashya ko ngiye guhindura ubuzima none se waje kureka nyine imbwa muraryamana cyangwa warabyanze burundu mva narabyanze ndasakuza navuga mwana baye mana wa moye iki koko mana ngeze nawe kuhura nibwa koko azajya nyishota nyikubita shinge cyari ikintu nawe ukibonye wavuga ati mana nabara mve mu Buraya pe ko ndakiza mbibonye nabara ubu ndimo gutabaza abantu basenga abantu bupfa abantu bafite imitima y'urukundo ugomba kuza kunabara kansanga reka nkubaze yangane reka nkubaze ugereranyije umaze imyaka ingahe mu Buraya imyaka 14 maze kuryamana n'abagabo nk'abangahe se ego ko ugira ngo mbatondetse ntibagira na Amerika n'ukuri ni benshi cyane kuko nanjye sinzi umubare ntarenga nk'5,000 abagabo mu Buraya kuryamana guse kuva aha ngaho ugera Amerika urumva 500 atari bake ni benshi cyane nanjye sinamenya umubare pe reka nkubaze hari umuntu udukurikiye wibaza undi buriya abantu bicuruza cyangwa se bajya gukora imibonano mpuzabitsina kubwo kugira ngo bashake ubuzima buriya mwebwe muryoherwa n'imibonano oya ni ukubera kubura ukugira nanjye njya mbwira imana nti mana niyo usigira akabyeyi kamwe nkabya iyo reka wenda mutuki iyo numbi ikaba yaranteye inda nari kugenda nkamwicaraho kuko ntawe ari kumbwira ngo sohoka niyo nza kugira ubuzima wenda bw'iyo nzu mbamo kagiraho kuba inzu simba naranabaye n'indaya niko njya mbwira imana iyo muhuye n'ibibazo nk'ibi ibibazo mbwira imana nti mana mbabarira umfashe byibuze uzampaho nibera n'ubuzima bwanjye bwose n'abana banjye ubwo ngubu tuvuge ngo abagiraneza banyishyurira nk'iyi nzu ntabwo ariko bazahoraho iyi nzu irimo yishyura ngahe buriya yishyura 25 abantu bakwishyura se babaza ubuzima busanzwe ubamo iyi barabuzi gusa nuko bo nyine bafite umutima usenga buri umuntu usenga niwe wakatwegereye akadufasha kw'abandi ntabwo bajya batwita abantu indaya si abantu n'abicanyi n'abagome ariko nanone urebye henshi kuko turavangavanze hari ubona yaragiye mu Buraya kubera kubura uko agira hari nabo ubona ari firingi babigira nka firingi firingi none ashobora no kutishyurwa oya ahubwo abafite ubugome ni babandi baba iwabo bafite iwabo abo ngabo nta gaciro mba mbasinjyana nabita n'indaya ahubwo mbita ko ari abakozi b'ibibi bakora ibibi kuri iyi nshuro rero mu buzima bwawe ni cyo kintu urambiwe mu buzima bwawe ku buryo uvuga uti ibi ndabirambiwe ndambiwe ibyo ngibyo ejo ningenda noneho bazamanura no kuri etaje bankubite hasi ubwo nk'ubwo ngubwo
nuko nyine ngira imana nkahura n'uwo nguwo ntanywe inzoga nkaburana ari kwirukanka manuka kuri ziraskariye sinkubite umutwe hasi uwo muzamu nawe yambereye umuntu bose aramubwiye ati fata mumfatire mumfatire ahita avuga ati igendere sister sinzi aho tuzahurira abaranditse ndisohokeye ati ntumufungurire nge nahise mfata gariyaje ndurira ngo hasi ku buryo naha ngaha urabibona nahise mvunika kano kagufwa urabibona harabyimbye hano naha ngaha ngaho nahise ngwa cyane ndababara dore harabyimba mba ndahakase ndagiye ngo baranyunze nuko nguko ari kumve ngo naha ngaha mba numva ndimo kubabara nasimbutse icyo gipangu ngo muri kaburimbo ku buzima bwanjye rero ubuzima bwanjye bumeje burababashe Niki kintu ujye utekereza uretse ibyo wambwiye ni wowe buzima bundi ujye utekereza cyangwa se ikindi kintu wahuriyemo nacyo mu buraya ni ikihe kintu ujye utekereza kumva urababaye cyane ni icyo kintu cyo kurongorwa n'imbwa n'ayo mafaranga ntayo yigeze ampa n'ayo mafaranga ntayo yaguha yigeze ampa ngo kuva nanze ko magisiye ngo inkora ngo we ngo umutara w'ubonye ngo bavuga ko ngo twebwe tuvura imigongo abatwabavura imigongo ntayo yigeze ampa ngo yiba nanze byimbuna birambangamiye cyane ndavuga nti ubundi by'imana birisana yatware ntago imana mbabarira mbone sohotse aha ngaha icyo ngicyo nasabye imana iby'amafaranga sinayatekerejeho no kumfungurira yategetse jamu kutamfungurira ariko zamubarandeka nkora ibyo shaka guhita nuri igipangurwa muri kaburimbo ndagenda nari mfite n'ubwoba ko ngo hari ahabamo abasirikare ariko ntabwo nigeze mbona pe none se ko ubwo mwabimaze kuryama ubwo ntiwagiye wambaye ubusa woye nambariye hanze ahubwo icyo natayeyo ni ikariso ikariso yo nayibagiriweyo kuko urumva nari nahungabanye cyane mvuga nti mana fasha mbone mvuye ahangaha ubwo buzima bwo kugeraho ndongorwa n'imbwa ubwo bumbabaje abantu bose bafite umutima ndabwira cyane cyane abamama ukuntu ndimo guseba nasebye umutima wanjye ushenguka nibamfashe ko mbereye nkabo ndi umuntu sindi igisimba cyane cyane abantu basenga cyane kuko nibo bakunyumva abadasenga ubu barambona bakabona ndimo kubatera isiseme ariko nk'umuntu usenga cyane cyane idini ryanjye nsengamo rya isilamu nirimbabarira imbe hafi ninyambike rinkwise icyo kibazo ntabindi mfite kubera amarira nabuze ukuntu nkubaza ikiganiro niba tukirekera aho ngaho ariko ntabwo birarangira nonese ayi uba wumva ari nk'iki cyaba cyangwa cyakorwa kugira ngo wumve ko ubuzima wakora iki kugira ngo uhindure ubuzima gira neza ntibanyegere kuko ziri imana banyegere banyumva baze basengere bafate mu mugongo kuko ndapfuye kugeza n'izi saha ufite ubwoba mperuka mu buraya bwanjye imana yarandinze burwayi na bumwe n'ingeze ndagenda ngasanga ariko ibintu abakungu badukorera twababona tugashiguka ngo n'ubwo bukungu bwacu turabubonye turakize byose bikaba ubusa ahubwo ari urupfu twishyiriye ufite ubwoba ko naba narahakuye n'umugera dore iyo mpamvu usigaye meze ukuboko ndabitekereza ibyambayeho nkumva ndapfuye wumva ari iki nyine kibanze umuntu yakora kugira ngo niwe buboneye cyangwa se hari igihindutse cyangwa hari icyahinduka mana nimpa aho gutura nkeneye icumbi ry'abana banjye nicaremo
nkeneye icyo gukora nk'iyo depo y'amakara nkayibona nkasenga Imana kuko ibyo yankoreye byose Imana itahaba mba naranapfuye. Ubonye depo y'amakara wava mu Buraya? Sha nabuvamo cyane kuko n'umusaza aratubwira ngo dukoreshe ubwenge nta bwenge buri mu Buraya. Nanone nanamushima cyane kuba turiho ni ukubera we kuko benshi batwitaga nk'inyamaswa ariko nyakubahwa perezida wa repubulika aravuga ati nabo ni abantu nimubasange mwumve ibitekerezo byabo mwumve ibibazo byabo kuvuga rero Imana nawe ijya imuba hafi kandi muteze imbaraga kuko kuba turiho ni ukubera we uri hagaciro uretse nyakubahwa perezida wa repubulika wumvishe ko tubaho katugirira ijambo ijambo ari kwiza mu bantu bose baraza baradusanga ubu ntago niyo bagukubi kera indaya zarakubitwaga ntizirege tugapfiriyo ariko ubu dusigaye tufite n'ijambo muri leta icyo kintu namushimira. Hari igihe ugiye hano mu kazi bakagukubita se? Mu Buraya ubu ntago tugikubitwa hari igihe byabaga cyane noneho narakubiswe we bano banyerondo baratwikubitiraga yaba ari n'umugabo ukwambuye ari iwawe wenda kwa kundi umuntu araje murapanze muvuganya amafaranga arakunize ngo yasubise iyo twatakaga nitwe bakubitaga ntago barebaga ngo wowe ngo ubundi nuri indaya papa musubize cyangwa uramwibye niyo yavuga ati indaya iranyibye icyo gihe wabagupfuye baragukubitaga ku buryo utamaraga ito nk'ubu ngubu urabona zino ntoki zanjye ubu ngubu zino ni inkoni gutya kandi se turenga umusaza wacu rero nyakubahwa Paul Kagame yarebye ukuntu turi abantu aduha agaciro abandi barakatwimye ubu turi abantu ndamushima cyane njye njya numva mfite n'icyifuzo cyo kuzicarana nawe rwose nkamushimira tureba ariko wenda ntibyakunda sinzi ntibyakunda rwose ngo mushimire agaciro yaduhaye uburinda ikubiswe iyo uvuye kurya rero tuvuge n'urugero ugiye ushonje ugeze mu gihe uvuye y'amahoro biriya biryo urya buriya wakuye mwa buriya buryo byita iki ni bivumwe biba bivumye kuko nayo mafaranga niyo uyabonye sinzi urayanywera nta kamara kugirira niyo mpamvu ndimo kuvuga ngo ndashaka ibyo ndiye nkoreye mu maboko yanjye ikuzimu mwebwe namwe muzamenya amasezerano mubahuriza mu Buraya kugira ngo ibyo mwakoreye mubigumane oya ahubwo ni ugusaba Imana Imana ikagukiza uwo mwanda kuko Uburaya ni umwanda uzi gufata inzira ukagenda utazi uwo mwasezeranye nawe yakwica yaba ari uwugukiza utabizi ahubwo ukavuga ati Imana umbabarire rwose bigende neza natwe buriya nubwo tugenda tuvuga Imana tugera tuvuga ati Imana rwose umbabarire bigende gutya hari igihe Imana ibikora cyangwa se hari igihe Imana hari igihe ubundi ngo shitani reka tujye no mu Mana ubundi ngo shitani yabwiye Imana ati Imana mbabarire ushyire ku isi abo nzasangayo bazaba abanjye Imana iravuga ati genda ariko uwuntinya ntuzamukoreho nuko niyo mpamvu rero buriya iyo tugiye nkanjye ngiye nkunda kwiheraho urugero cyane iyo ngiye singe mwako kabari ntaha neza ariko iyo ngiye mwako kabari ntaha nabi nanapfa
ariko murira nabantu bagenda nkanwizo nzoga nkagira ibiki ubwo mba ntaye umurongo kuko shitani yaravuze ati nzanyara bazanywa abo bazanywa bazaba baye abanje nuko rero bigenda iyo mpamvu usaba Imana ndashaka kongera kuyubaha nyisenge abantu basenga bankurikiye banyumve bampa imbaraga banyambike sharia ndabwira abasilamu dini ryanjye nsengamo banyambike cyane nongere ntago bantu zashahadze kuko ndayizi naratojwe cyose ushaka ni ugusenga nkubamira Imana nkayereka ko ari yo nkuru ukayereka ko ari yo nkuru hari igihe mwubwo buzima bwawe wari watahanwa n'umugabo wenda wagera ugasanga uraryamana n'abagabo benshi urabivuga nk'ubizi ntabwo mbizi nuko njya numva cyane n'ibyari batakikaryamana n'abagabo benshi ijoro rimwe ujyanwa n'umugabo umwe ehe nubu ngiye byambaho hari igihe umuntu muvugana ari umwe akwishyuye ari wenyine wenda tuvuge muvuganye bitanu akujyanye iwe usanze babana ari nk'abasore nka batatu cyangwa bane uwo ntago akurongora wenyine ahita agenda akabacira isiri ngo nazanye ngo nagushije na bose kandi ntawe kwishyura uranga kuyabaha uranga kubaha nawe nta kwishyura ukareba ukuntu upfi uziye ubusa ukareba ukuntu ugiye gusubirayo wifitiye abana ugapfa kwemera neza nka buriya waryamanye n'umuntu mwabura buryo akagutera inda mujya mubasha kuyanga bazemera ntago bazemera nyine turabyakira tukavuga ati n'ubundi hari n'abandi bazibuse ko ngiyeho ntinya gukura n'inda kuko ntinya gupfa ntago nayikuramo nayibyara nkemera nkabaho nabi abana bawe rero babayeho bate abo ngabo wabyaye ubwo bose ni ukuvuga ngo ntawe ufite se ntawe ufite se nagiye mbabyara gutyo barabahakana gusaba kandi abari bo none se ubundi tuvuge n'urugero uri mu gihe cyo gusama uhuye n'abagabo icumi ubwo wamenya waguteye inda none se bose niko bakurongorera oya ubundi muryamana badakoresheje prudence kandi uzi ko uri mu bihe byo gusama cyangwa nawe ushaka umwana ubizi ntabwo ubizi nzi ukuntu bigenda noneho nkange rero utarigeze wiga sinzi kubara sinzi gusoma wumva ko ari ikibazo kuzimera ariko ubu nashyizemo narifungishije burundu sinzongera nzarira bariya batatu mfite Imana nimpa umugisha nkabona icyo kubaho ntuzarekeraho kwifungisha gusa uzarekeraho n'ubusambanyi kuko nta cyiza cyabwo ubwo reka nsabe umuntu udukurikiye yumva ari icyo yakora yumva ari uko yahindura ubuzima bwawe rwose ahawe ikaze n'akaribu kandi Imana yazamuha umugisha CDP y'amakara ni mu gihe baza amakuru bakubwira ko yahagarara nkangahe ngo ufite 500 washinga CDP y'amakara menshi mu iki gihe sinzi ko umuntu byoroshye kuyikura ariko hari igihe Imana hari igihe umuntu Imana ikintu kimbangamira cyane ni inzu kubona ibyo kurya abana bararushya baragoye cyane cyane nka kariya k'agaperimatiri mfite takana k'agaperimatiri bagashaka nkahoze mu mugongo kumva ubushyuhe bwanjye ntikigeze konka kanywa amata gusa ariko namufite umugiraneza iby'amata byo yarambwiye ati umwana ntazabura amata ndamushima cyane kandi nyagasani azajya akomeza mwongerere none mpamugisha cyane navugaga ni rero abadukurikiye hari uwo waza gukorwa ku mutima n'iki kiganiro akumva hari icyo yakora ku buzima bwawe ahawe ikaze kugira ngo tubashe gufashanya nyine mu inose tubamo ibibazo ariko ibibazo bikemurwa n'abantu hari igihe Imana ikorera mu bantu nyine
ikaba yafasha guhumuriza umutima w'umuntu hari wakenera kukuvugisha akakuganiriza akakugira inama mu buzima busanzwe nabyo nta kibazo abo bose bahawe ikaze hari ikintu ujya wicuza mu buzima bwawe gahashize uburaya ndabwicuza cyane nkabwira imana kuki imana watumye koko mbi ndaya koko kuki utamitiyemo icyo gukora ukamitishamo zino nzira koko ngezaho kurongorwa n'imbwa nkumva icyo kintu kinyigwe umutima ku buryo niyo mfashe nk'ikintu mpita nibuka iyo foto yambayemo iyo foto nabonye mu maso yanjye iyo foto wazama umuntu wayimpoza akayisibanganya mu buzima bwanjye ubwo nzumva ntuje ariko nabwo sinziba izamvamo kuko byarantunguye cyane njya mbibona hari igihe mbibona najyaga mbibona mu mafilimi nkabona umuntu arimo ararongorwa n'imbwa nkavuga ni ukubera iki biriya ariko ngeho byambayeho gusa nuko nagize imana ifite mu biganza byayo nkizi imbaraga zo guhunga uwo mwanzi aye kamera kandi wihangane imana iracyahari kandi imana iragukunda ntiyakwibagiwe kubw'ubwo buzima ubayemo cyangwa wabayemo ibintu byose bibaho kubw'umugambi ubwo ngubwo nyine uzasenga uwiteka kugira ngo urebe ko inzira zahinduka cyangwa yagucira inzira reka mubwire ngo ukomeze kwihangana abadukurikiye nabo nimba ari ufite icyo yagufasha cyangwa yanyunganize yaguha yesu murakoze cyane reka mbashimire imana ibahe umugisha mwinshi cyane murakoze cyane murakoze cyane